Cheetah Magic. Makumyabiri na gatanu uri cyari kubyakiriye ute? Yego cyane. Kuko mbega ni imana ko nako navuga ngo ni umuhoya. Ibyishimo byandenze. Yes. Hanyuma se ngiyumva kwibohora ku giti cyawe nk'umunyarwanda wari uriho icyo gihe tariki ya 4 Nyakanga 1994 ubwo u Rwanda rwibohoraga abanyarwanda bagasubirana ukwibohora kwabo. Ni iki wibuka, niye message wibuka igukora ku mutima kubera iyo tariki? Kubera iyo tariki abanyarwanda twaribohoje, nanjye ubwanjye naribohoje. Nibohoje mu bukene, nibohoza mu bujiji, ahantu hose ubundi tsumati tu. Umuhungu ukunda cyane Bruce Melody ari kuri stage, wakomereza ari kuririmba? Ndabnaribi Blocker Bruce Melody. Ndirimba ngo wakomererezaho? Nakomerezeho tu. Ukomerezeho gutya ari kuririmba ukamuvuga komerezaho? Gute? Hanyuma se ngiyumva uri umwe mu bahanzi bashyashya muri muzika nyarwanda, umaze igihe kitari kinini ariko umaze kugira izina ryikubye cyane. Ku giti cyawe bikwereka iki ku myaka yawe? Ni iki bikwereka uyu munsi nk'umuhanzi? Yewe ni ibyishimo byarandenze, kuko utakoze Perezida wa Repubulika aravuga ati udakora ntakarye. Urumva? Kandi ugomba gukora ukibira ku ukibishya ukagira kuya paka nawe hahandi wari uri ukahava. Seju ninde muhanzi uyu munsi muri pafaminga hamwe kuri stage ukumva urabyishimiye, na kera ukaba wari ufite indoto zo gupafaminga nawe kuri stage? Njyewe muhanzi nkunda Cecile Kayirebwa. Ndavuga ngo bari hano? Oya, njye ndi hano ku giti cyanjye, wimbwira twese nababonye. Nta muhanzi n'umwe nareba hano kabisa. Ku makuru noneho navuga ko ari inzu waguriwe, watubwiraho nyine uburyo bimeze? Twebwe ubu aho turi turi mu mwanya wo kwihoza, ntabwo turi kuki ku nzu. Yes. Rwagitima tuyitegure ryari? Rwagitima muri kwezi cyane. Muyitegure none izaza ari fresh. Hanyuma nsengiyumva, reka tugaruke cyane cyane ku kwibohora. Abanyarwanda barizihiza imyaka 25 ishize ahagaritswe Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, kandi abahanzi kenshi na kenshi musabwa gukomeza gutanga ubutumwa bwubaka Abanyarwanda ndetse n'iterambere ry'u Rwanda muri rusange. Umusanzu wa Nsengiyumva ni uwuhe mu kubaka u Rwanda rushya? Umusanzu wanjye njyewe, umusanzu wanjye nanjye nzi ko nzafatanya n'abandi mu kwibohora. Abanyarwanda twese ubu ntabwo tukiri mu icuraburindi, turi ahantu heza aho tugeze kabisa. Nsengiyumva, Jenoside yakorewe Abatutsi 1994 yabaye uri hehe? Yari imeze bite? Wari ufite imyaka ingahe icyo gihe? Yewe, nari mfite imyaka 19. Ubu aho duhagaze hano mfite imyaka 40, aho duhagaze hano kuko navutse 79. Muri 79. Hanyuma wowe wari uri hehe? Wumvaga bimeze bite? Byari bimeze bite ku buzima bwawe muri rusange? Icyo gihe ntabwo nakubwira ngo byari bikaze, ntabwo nakubwira ngo bimeze gutya, sinanabyibuka bimwe kabisa. Ntabwo wabyibuka? Ubu butumwa waha Abanyarwanda muri rusange muri uku kwibohora ku nshuro ya 25 ni ubuhe? Abanyarwanda se twe twaribohoye, ntabwo tuzongera gusubira inyuma bibaho. Wapi? Hanyuma ugomba kujya imbere heza heza heza. Ni ukuvuga ngo urabona ahantu heza ntabwo wahagereranya n'ahabi. Hariya kiriya gihe 94 byari bibi, ariko ubu noneho ubu ni bizima. Umuntu aribona muri mugenzi we ukagenda, dusigaye dukora amasaha 24 kuri 28 gose bwo icyo si igitsindo. Ariko hari aho batayakoraho mu cyaro iwanyu? Aho badakora amasaha 20? Twebwe dukora 28, dufite umutekano uruze tu. Mu cyaro iwanyu? Cyane. Uriya? Cyane. Wagitima usubirayo ryari? Usubirayo ryari? Hari n'igihe nanararagezeyo. Ariko muri umugore ntukimwikoze? Musigaye wirebera utwara dutoya.
Hanyuma nsengiyumva reka dukomeze tukiri muri ya gahunda yo kwibohora. Ufite intambwe umaze gutera mu muziki ku ndirimbo zawe ebyiri ndetse n'amapopulista wagiye ukora, birakwereka iki nk'umuhanzi? Uwo musanzu uri kugenda ugira noneho sasa n'amafaranga ukomeje kugenda ukorera izina ukomeje kugenda ugira, birakwereka iki? Ni icyitegererezo cyiza. Nanjye nagusubiyemo nkubwira ngo gukora ni byiza, gukora ni byiza. Iyo utakoze ntiwarye, ariko ugomba gukora. Hari ababa baguseka ngo kariya kantu ngo buriya kazakugeza kuki, ariko noneho ibintu byose nababwiye ko ikintu cyose kitarimo nyagasani ntaho wakigeze. Ushobora no gukora byiza ariko Imana itaguteye iteka, ntaho waba ujya, ntaho waba uva. Hanyuma mu buryo burambuye bitabaye ibanga cyane nsengiyumva, kugeza ubu ni amafaranga angana iki umaze gukorera mu muziki? Iyo unjyanye mu mafaranga rero aba ari akabazo. Oya, anze njye ukunda amafaranga. We ntuyakunda? Njye ntabwo nyakunda. Nanjye si nyakunda. Ariko sibaje kwinjiza ngaya, tugereranyirize. Senyi ubanza ari menshi kuko uri gutinda kuyatekereza. Uri kuyatekereza? Icyo ntabwo aricyo turimo, turi mu mwanya wo kugira gute kwibohora. Ntabwo twagiye. Yes, nanjye ndakubwira ko hahandi hari habi, nahavuye nsigaye ndahantu heza. Nawe urandeba, urabona nambaye neza se? Ariko reka twigarukire kuri iki gitaramo. Wakiriye ute publike wabonye aha muri parking ya stade? Njyewe ni ibyishimo byandenze. Ubu ni ubwa gatatu ngiye kuri stage. Urumva? Ubwa gatatu? Hari icy'i Musanze, hari icya Rubavu, nano kuri stade Amahoro. Murakoze cyane. Murakoze nawe. Hanyuma nsengiyumva, dusoza gatoya, umaze gukora ibitaramo binyuranye, wabonye urukundo weretswe n'Abanyarwanda, kugeza ubu ngubu uri kureba muri kamera zikuri imbere. Nsengiyumva, ni ubuhe butumwa ufitiye Abanyarwanda bari ku isi hose, abari mu Rwanda mu bice binyuranye? Ni ubuhe butumwa ubafitiye by'umwihariko nka nsengiyumva? Njyewe Abanyarwanda barankunda, nanjye ndabakunda. Bahumure, tuzakuba urukweto mpaka kuzageza igihe nyagasani impamagariye. Reka tugushimire cyane. Murakoze namwe. Thank you.
Magic.